ntabwo njya nterwa ipfunwe no kuvuga ko ndi umuhanzi ukomeye wa mbere, sibyo? Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe wahisemo kudukurikira muri aka kanya. Uyu munsi tuje kuvuga ku byamamare bibiri. Ni abagabo bateye ubwoba mu muziki nyarwanda. Kivuga abo bagabo ntaravuga amazina yabo, wowe wahise ubyumva. Ngira ngo urimo urabibona kuri screen yawe. Ni abagabo bafite umutekano uhambaye. Ni abagabo bafite abarinzi bateye ubwoba. Ni abagabo iyo bageze mu muhanda cyangwa barimo bagenda, abaturage barabasagarira bakabashengerera ndetse bakabagaragariza urukundo. Ahangaha hari Nyabugogo ubwo Bruce Melody yerekezagayo. Mbere yuko yerekezayo yari yarabisabwe n'umufana wari waramusabye ko yazajya Nyabugogo akareba ibihabera n'ubuzima bwaho maze akahakorera indirimbo. Gusa icyo ngicyo ntabwo ari cyo cyatuzinduye. Icyatuzinduye kituraje inshinga ni igitaramo cy'aba bagabo bombi, uwitwa Munyakazi Bruce Melody n'uwitwa Tiger Igisamagwe. Ni igitaramo kizaba ku itariki ya 2 z'ukwa mbere 2026. Ni igitaramo gisoza umwaka cyitwa New Groove. Inama yabanjirije iki gitaramo yahuje itangazamakuru n'aba bahanzi. Yagaragaje ko iki gitaramo kigomba guhindurirwa izina cyitwa New Groove, ariko abafana cyangwa se n'abandi bose bakurikiranye amagambo bano bahanzi bateranaga muri iyo nama, byatumye igitaramo gihindurirwa izina. Bamwe bakita Ring, abandi bakita intambara hagati y'aba bagabo. Burya mu kinyarwanda abanyarwanda baciye umugani ngo ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana. Muri iyo nama yabanjirije iki gitaramo, Bruce Melody niwe wahawe ijambo bwa mbere. Umva amagambo yatangiye avuga yishongora. Ntabwo njya nterwa ipfunwe no kuvuga ko ndi umuhanzi ukomeye wa mbere, sibyo? Hanyuma icyo ngicyo gituma igihe cyose mpamagawe ntagira ubwoba bwo gukora ibintu nzi gukora neza kurusha ibindi. Ati ntabwo nterwa ubwoba no kuvuga ko ndi umuhanzi wa mbere hano mu Rwanda. Ati kandi aho bampamagaye bimpa imbaraga n'ubushobozi bwo kugenda nkakora ibyo nzi neza kandi nkabikora neza cyane. Ahangaha Bruce Melody ese yashatse kuvuga ko ari nde ukora ibintu atazi, cyangwa se niyo agiye kubikora abikora n'ubwoba? Nyuma y'ayo magambo Bruce Melody yavuze yishongora ameze nk'umuntu uri gutanga ubutumwa, THEBEN nawe bamuhaye ijambo atangira avuga atya. Yihise number 1 muri game, ariko nje I'm one of a kind. Yeah. Ikibi cyanyuma nakongeraho imyambarire yasimbiranye n'uruni yo Bruce yambaye. So ni bari cyane gusubiza kabisa. Abafana ntabwo bajya babura kutugereranya. Ubwo n'andi magambo nabyo ntibyabura, competition ntabwo yabura, kubera ko bikorwa namwe kandi nimwe bacu. Icya kabiri ariko
umuziki nikomeze niko bigenda niko bihora hanyuma rero bikarangira ari byishimo kuko twe turi entertaining ntabwo dushwana. Yes sir. Yeah. Ibi byatumye bamwe mu bafana yewe n'itangazamakuru bavuga ati ese mbere y'uko iki gitaramo gitangira ubundi kugira ngo bano bagabo bajye bubahana babanje bakabanyuza muri ringi maze ukubise undi akajya yubaha undi, kubera ko muri iyi nama hagaragayemo guterana amagambo yatumye abantu benshi bibaza byinshi ku buryo byageze n'aho bajya gucekinga Instagram z'aba bagabo bagasanga nta n'umwe uforowinga undi. Ibyo byatumye twibaza tuti ese aba bagabo kugira ngo bavuge rumwe bahurire ahantu basangire nta bifu nta kurebana nabi bizasabwa iki hagati ya management zabo kugira ngo zibahuze bavuge rumwe, kuko bifu zabo cyangwa se ihangana hagati yabo ntago rije ubu ngubu rimaze igihe. Ese ubundi wowe unyujije mu nyurabwenge yawe nk'umuturage cyangwa se umufana w'umwe muri aba, Bruce Melody yari agakwiye guhangana na THEBEN? Ese THEBEN we yemere asuzugurwe n'umwana wakuze areba, n'umwana wakuze umufana, yemere ko intare ishaje irisha ubwatsi? Ubundi ibi ngibi byari bimenyerewe muri football y'amaguru hano mu Rwanda, abafana batangira guhangana amakipe atarakina, ariko ikigaragaza ko umuziki wacu ugeze ku rwego rwo hejuru, ku rwego rwiza, abafana batangiye gushitingana no kuburana impaka zitarangira. Ahangaha uyu aravuga ati njye nzisiga amarangi, ikindi THEBEN ari mu maraso. Ese ifirimbi ya nyuma siyo dutegereje tukareba urusha undi ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2026? Reka dutegereze ku itariki ya mbere, burya akagabo gahima kandi kataraza. Reka ngushimire wowe wadukurikiranye paka iki kiganiro kirangiye. Imana iguha umugisha. Reka nkwifurize umwaka mushya wa 2026 uzakubera uw'amata n'ubuki, imigisha myinshi kuri wowe. Niba ari ubwa mbere ubonye uyu murongo wacu wa YouTube channel, inkunga yawe ni ugukanda subscribe, maze natwe tugakora akazi tukugezaho buri kimwe cyose muri industry. Njye mwari kumwe, nyita Gatuza Kameni no show. Ciao ciao.